Jesus! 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 Kugira ngo wabyibuhana abantu b'iyi si. Ugize ngo imiruho, vuga cyane, ntabwo ndi kukumva. Eh baba we, abantu b'isi se wababyibuhana? Ese ko wavuye kwa papa Bidenyeri ukagenda, imiruho urahurira he nayo? Kuko njye nari gukomeza kubana n'iriya dayimoni, sinanabirota nasubiyeyo. Papa Bidenyeri ni umwana mwiza, tujye tuvuga. Uriya muntu, uriya mujura wamenyeye kwibagira, nasubirana nawe ntibinashoboka, sinanarota nasubiyeyo. Se, wagiye kubyarana n'abana bangahe bose? Nari ntaramumenya, nari ntaramumenya, ariko naramumenye. Ariko warananutse we. Naramumenye, sinasubirayo. Warananutse pe, uriyo se ko nabonaga. Namubyibuhana se? None se hari icyo akugira kandi aho uri? Arabyihorera. Aho uragutera stress. Mwihorera, uriya mugabo ni umugome, niyo mpamvu nafashe umwanzuro wo kugenda nkamusigana bariya bana be, nawe azabarera. Ese tubwizanye ukuri, wenda uretse kuba papa Bidenyeri ari umujura, wenda yiba, kandi nabwo akabikora kugira ngo umuryango we ubeho, ubundi bugome bwe ni ubu? Ni umugome, ni umujura, ariko ubwo uri kumva uwo nguwo ari umurimo umuntu w'umugabo ariba koko? Ngera ariko hari n'igisambo bakajya bakubita, njya kuvuza, reka reka. Nyine bagakubita ukondora. Nimba adashoboye gufata isuka ngo ahinge, azarorere. Aho se mbwirara aho mwana mperuka kumva harya ngo mubyaranye nande? Nande se? Noneho ibihuha by'inaha noneho nabyo ko bikomeje. Harya ngo ni Munyakazi, ni Munyampeta, ni Ntimugakomeze kuntesha umutwe. Uwo mwana sinamukweye kwa papa Bidenyeri, si wowe namukuye? Harya yitwa Delphine? Ni Delphine, namukuye kwa cya gisambo irangirwa mugabo. Ariko sha uri muto, kuriya ni papa w'abana bawe. Nagenda aragasiga ubusa. Ariko mama Bidenye, wari ukwiye guhindukira ukajya kureba utwana. Tuba twandagaye, Ariko dusa se nabi mu abana mudugudu. bangana kuriya, nawe ushyira mu gaciro, abana bangana kuriya wabajyana ukabashyira he ubaye uri nkanjye? Abana bangana kuriya. Rega umubyeyi yahaguye bahatora ingobyi, wataye abana mu kuragenda. Azabarere. Azabarere. Ntabwo abana bangana kuriya Abana b'abakobwa noneho purisi. Cyakoze nanasubiyeyo nafata abana banjye. Ntabwo uramubona, ntabwo Ahubwo ako nakongera kantu. kwemera gusubirana. Reka mbanze ngere hari imbere nari ngiye guhaha, urumva? Tuzagerageza tuvugane, ariko uzashaka ukuntu ujya kureba abana. Tuzasubirana. Sawa, Imana ikurishe. None se si Igisenyi se ni na Cyangugu hari undi mwana uri gushaka akabati keza kameze neza, urumva? Abashenzi mwe ntihaburemo na rimwe. Ehehe ehehe, uraburije naguhitana. Yewe, bwira Beni agenda bidiringe, urumva? Hanyuma ubwo i Cyangugu muzajya ejo, kandi mujye mubigira vuba. Amata y'Umwuka Wera. Amata y'Umwuka Ayo Wera. niyo atuma tunesha urugamba. Atuma tunesha urugamba. Twarwana tugatsinda. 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 Amashyi, amashyi. Amen. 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 Amina, haleluya. Twongere haleluya. Amina, haleluya. Haleluya. Amen. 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 Ah, njya numva Imana. Buriya Imana yacu, urumva, niyo iduteza umwanda, urumva? Byose urabona, hari igihe umuntu agenda, urumva, abantu bakamurebera ku gakanu. Murabona mutari ababyeyi beza? Mumvugire ngo amena. Njya numva rero muri mwebwe, urumva, mwebwe iyo mbarebye babona mutakatse neza, musa neza, mwambaye ubwiza bw'Imana. Amen. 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 Njye se murabona ntari mwiza? Yego. Eh? Urakeye. Eh. Jesus! Jesus! Amen. Jesus! Sindi mwiza se namwe uko muri beza? Imana izabagirira neza rero. Amen. Njya numva ibitangaza. Muraho, muraho. Amakuru bagenda ugahera Ntabwo no kudusuhuza kare, ntusuhuze n'abana. Ndi mbona. Kubana se hari abana bagiye kwenda iki nacyo nasize. Kubana nabi nawe nk'igare Oya, koko. ntawe nakwiva icyo hariya nta kintu nasize. Reka. Hariya ni kubajura, nta kintu aba ajya kureba. Nyamara. Abana se n'abafite ntibameze Wamenye neza. n'andi makuru asigaye umukirisitu. Yego, umukirisitu, umuntu wiba akiba n'urugi. Ese ngwino upfe kureba n'utwana. Ariyo se. Utwana. Ni abana nahabasize nahabasize ureba utwana. Mwiriwe neza? Yego. Makazu, umeze neza se? Mera neza se mwana wanjye, mera neza. Komera cyane. Yego, ko mbona inzu yera. Wicara hehe se ko bene ngango babyikoreye byose? Shyika hasi, shyika hasi. Ihangane mu makazu, bibaho. Icara hasi. Ibi bintu si Umva, ntabe n'agakeka. Utagura n'agakeka se byibuze ngo ujye wicara? Ubu siyo naguze yo ndayifite nyine. Nta kintu n'iki na kimwe basigiye. Uburiri barasasuye, imikeka baratwaye, imyenda baratwaye, ibyo guteka, umuceri, akawunga, amavuta. Uvuge ngo inzu barasahuye bareza. Barasahuye bareza, barishimishije nyine. Barishimishije. Ubu ndareba nkicara nkibaza, igihugu kikansiga. Ariko mu makazu, reka nawe ngusubireho. Usigaye wirirwa ngo ngaho wagiye. Mbese papa Bidenyeri yagutwaye umutima? Buriya ubona ibintu bya papa Bidenyeri bitarimo ubutekamutwe? Arasenga, oya, oya bambi, oya bambi. Kandi mba mbona nubwo ukuze ariko mu mutwe wawe umeze nk'umwana. Arasenga bambi. Icyo cyizere ntabwo ari ikiraza amasine. Arasenga, umwana w'umuhungu yaransengeye. Ahubwo niko shitani akora, ubu narabyakiriye. Areba ibitunganye nyine akabivurunga, akabivurunga. Shitani yarabivurunze. Nyamara reka duperereze, mama Kazuba. Mu by'ukuri, mbwiza ukuri, mbere y'uko ibyo bintu byibwe nta muntu wigeze agera hano ngo amare umwanya ubone ko hari ikindi kintu kimugenza? Nta wundi muntu ugenda, ni papa Bidenyeri. Bivuga. Nta wundi muntu Bivuga ngo ugenda. Nayanjye. Niwe usengera, niwe uza akanganiriza. Ngo niwe ugusengera? Rwose. Bavuze ko ari we ukwibasa, niwe wakwibye akakwangaza bene aka kageni. Buriya rero ukeka ariko Buriya kubeshya. Uretse mbanze kubaza, burya bajya bavuga ngo umuntu wibye rimwe n'ubundi ntajya abireka. Umuntu wakwibye akakwiba imyumbati akagira gute, uratekereza yuko inzu yabonye uko ayimena yabura uko abigenza? Umva, yarihannye, yarihannye, yaratuye ibyaha byose, yarihannye, yasabye imbabazi Yaratuye ibyaha abantu, byose. yasabye imbabazi Ese ubundi Imana. ko dusenga, mubaze, abantu dusenga n'abari kwihana ibyaha by'ubusambanyi, ugasanga mu kubeshya, ejo ntibongera bakabisubiramo. Nyamara reka mubwire mu makazu, uzareke duperereze turebe ko kwa papa Bidenyeri atariho ibi bintu byaribwe. Nusanga atariho, do usangayo. Reka njye nigenda, ariko pole sana, pole. Mbyemere, ubwo mbyemere, mbyemere ko ukuri koko. Wabiretse ukampima. Reba aho kumbagara hasi. Enda rero. Ugende kwa papa Bidenyeri. Reka Nugasanga ngusabe ikintu ikintu kimwe, reka ngusabe ikintu kimwe. Nsaba. Yewe, kubera n'umujinya n'agahinda afite, njye ntabwo najyayo. Genda ucengere, uperereze, uperereze cya gitenge cyanjye kimwe cy'inkoko gishushanyijeho inkoko, baragitwaye. Uzagende ndebere ko kiriyo. Reka gukora iki? Dore umuriro wawe uragiye, dore basize ugushizemo nyine. Urawugura iki wowe? Numva kugira ngo n'udufaranga baradutwaye. Yose yose, nta kintu na kimwe. Uku mbona gutya ni ukuri. Ndamubwira, hari abantu basigaye numva banuganuga biba kandi bakorana nawe Bariba. bya hafi. Umenye ubwenge, ni ukuvuga ngo niyo yaba abifite. Ese reba izi ntebe ziri mu nzu, zari mu nzu aha, uburiri bwari aha mu nzu, imiceri n'uduhungu umuhungu wawe yari amaze iminsi akoherereje, ibintu byose n'amafaranga 100,000. Utekereza ko uriya mugabo yabyibanye wenyine? Byari byinshi cyane. Bafite itimu rero igurisha n'ibyibano. Ntabwo washize mwana umugabo. Imana ingeri ihene. Makazu, gusa reka dushake ubundi buryo turagufatira nk'abaturanyi, uhamagare na wa muhungu wawe atereho utwatsi nyine, umubwire uko bimeze, ariko wirinde. Muri iyi minsi ya nyuma hari abantu baza bitwaje ijambo ry'Imana bashaka kukurangiza. Ariko n'Umunyarwanda yarabivuze ngo umukunzi w'impyisi ni we urya mbere. Nkurikije ukuntu papa Bidenyeri yari asigaye anyibanzeho, ansura, ansuhuza buri munsi buri munsi, harimo ikintu urya inyuma. Reka ariko tuverifiye. hari undi ko Katuverifiye. Saa rero reka njye guhaha ntekere abana nyuma bwije. y'umuntu haba hari undi sha. Arankoze, yarankoze. Reka tubanze dusuzume da, tuzabikonfirime neza twamaze kubibona. Dore mama. Nice keys on the beat. Mumeze mute se? Ndabona mumeze neza. None ariko ntimunasuhuza. Komera, komera, komera cyane. Rero n'ubundi nawe nguyu. Mwese Bidenyeri. Mumeze neza rero, bana Amakuru banjye? Mumeze neza. Nawe Bidenye umeze neza? Ndabona bameze neza, ariko impamvu nari nabamusigiye nagira ngo abare. Ntabwo yabarera wenyine ngo Oya, yabashobora ni ukuri. Umubyeyi w'umugore. Yaba ntise uri kubona batameze neza, yabashobora. Yabashobora, ariko ubu ngubu ni uko bari biteguye nyine, bari bakarabye, none uyu munsi biteguye ko hari umushyitsi uri buze kubasura usengana na mukuru wabo. Hakurya ukora wewe utahura hano arikehera nawe ndimo mbona ishyamba ryarakuze. Se kwampamagaye da? Ese kuguhamagara ni ikibazo? Ni ukuri nari nicaye hano nahamereye, imva ikibuno cyajeho ketuze. Yewe, ngaho mbwira ibyo ashaka kumbwira rero nigendere. Ibyo nshaka kukubwira, ariko nta nubwo ubu nankumbuye koko. Ngukumburamo ibiki? Wagiye woroshye. Ngukumburamo ibiki? Ni ukuri mama Bidenye, ntiwaragiye uzi ko tari française? Reka. Tari ni française. Mbwira utankoraho rwose, kuko nta kindi kintu nakongera kuvugana nawe. Ariko se mama Bidenye, uyoboye yuko ngukunda? Ukunda nde? Dore ubu sinkirya, Genda. sinkiryama, n'abana sha baragukumbuye. Genda ukunde abo usanzwe wibira. Ni ukuri n'abana baragukumbuye. Genda ukunde wibire abo usanzwe wibira, ngewe undeke. Sha narabiretse kwiba. Namaze Iyo nzira yo kugusiba mu bwonko bwawe. Sheri, iyo nzira yawe kwiba yo narayiretse. Oya se, noneho da kutwenda, noneho watusha wowe ibyo cyakora wamuhamije. Wowe ibyo wamuhamije Oya, pe. nsigaye ndi pasiteri pe. Yego pasiteri, we pasiteri Sami, pasiteri inde? Ni pasiteri, none se pasiteri. Pasiteri papa Bidenyeri, yewe ntibinakubereye. Oya, ariko narabiretse mwana. Ntibikubereye. Sheri, narabiretse pe. Wabireka utabireka, ntibikubereye. Se sheri, ya mpeta iri he? Mana. Namaze kugusiba n'ibyo byose narabijugunye. Impeta naba nama yaba ari imarira iki? Sheri, uzi ko wanyanze burundu? Tahe ubundi se wagukunda yaba ari inde? Yesu we! Ntago nta kintu na kimwe. Uzi ko jye nkiyambaye ari ngiyi? Jya ukomeza uyambare, ubifate nkaho nta muntu n'umwe muri kumwe. Njye sinkiri kumwe nawe, never. None se ko abana bagukunda? Abana se uzaba Niko biba bimeze, Imana yacu ntabwo izadukoza isoni. Yego. Amena. Amen. Ntabwo izadukoza isoni. Iragenda ikadutaka, ikadusiga, yaza umugore igahita yomekaho bya bintu bigenda bigira gutya, ujya ubireba nk'ibyo byawe. Amena. Nirebana niko biba bimeze, ndetse ndi kuvuga ibitari byo. Ukajya kubona nyine ukagenda reba ukuntu umeze. Urabona mutari beza se? Ugahita ugenda ugahita ufata nk'ikigore kimwe muri biriya, amina, nako biriya, ugahita ugenda ahantu nyine ugafata amazi. Amazi twe tunywa amazi, none si inda ubona ijyamo ubusa? Imana na reka reka waba ushyiramo ka mitsi nako Fanta Fanta. Ntabwo ari Mützig mvuze, ntabwo ari Mützig, urumva? Mumpere Imana icyubahiro ahubwo. Murabona ukuntu musa neza, mukanura neza. Muri abagore b'ibishongore rwose, mumeze neza, amena. Haleluya. Amen. Kuko mbona mutishimira. Ubu ngubu nimurebe ukuntu muteye. Ubu rwose pasiteri nkatwe tuba twarobye neza neza. Ubu usibye Imana nyine itibiza igahita ibate hafi hafi hafi. Ariko ubundi ibintu biba byakomeye. Mwiseka muri Imana icyubahiro, mwishidikanya. Icyubahiro ni ikintu. Amena, amen. Amen. Ukagenda ugahita ugenda muri lodge ukaryama. Muri lodge ukaryama. None Salomo nta bagore yari afite? Yari abafite. Yari abafite benshi. Ko Imana yabimwemereraga, uretse ko nyine ariko natwe ntabwo wakwiraza. Wakwiraza mada ubu naba ndaye iwawe ntundaza, icyo nacyo ni icyaha. Ahubwo nimba warabikoze mujye musaba Imana imbabazi. Amen. Amena. Amen. Amena. Primus nako buriya reka nkubwire, urumva? Imana ntabwo itagira njye yarampamagaye, urabona ukuntu ngana. Oya, ntabwo ari inzoga, ndi kubumva Imana mu kanya ndaje gasengere cyangwa mbanze senga, reka mbanze senga. Mana yacu, turagushimye, turaguhimbaje. Rwose aba bagore ubahe umutekano, ubahe ubwenge kandi bwo kuba tugize, urumva? Mana, ndakwinginze rwose, ubahe byose. Dore warabatatse uragira beza, basanze harimo uwanyemereye inka rwose. Muri aba bose ibibanza barabifite rwose. Mwindogoya, mwindogoya, muranuka kandi Imana ntabwo ibikunda. Mupfukame mbasenge. Mwe mutangiye kunkoresha icyaha. Murimo murandogoye, ndarakaye. Reka mbanze njye hanze, mbanze nikiranure n'Imana, dore murancumura.